murakoze Imana yo mu ijuru bagire neza kandi bane namwe nongeye kubasuhuza kandi mbashimira uburyo mudukurikira muduha ibitekerezo muduha komenti turabashimiye ko mwakomeje gukurikira jambo ry'Imana kuri chano yanyu ibyizerwa TV ndashimira abantu bari mu bihugu bitandukanye mukomeje kutwereka ko mudukurikira ndashimira abantu bari ku mugaba w'Iburayi bakomeje kutwereka ko badukurikira abari za Canada hirya no hino mutwereka ko mudukurikira Imana mu ijuru ibaho umugisha kandi Imana mu ijuru komeze kubagurira imbago kubwo gutegera amatwi ijambo ry'Imana nanone rero ni Bishop Kavuza Nduru ndi bya Celeste ugarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Uwiteka Imana ndanezerwe cyane kubwa aka kanya uyu n'umwanya w'igiciro n'umwanya Imana inezerewemo kuko iba iri kuvugana n'ubwoko bwayo Imana ivugana n'abantu bayo ikabona barahinduka kubwa ijambo ryayo iranezerwa cyane rero nshimye Imana idufasha umunsi kuwundi kandi namwe ikabashoboza kubwo kumva ijambo ry'Uwiteka Imana reka dusenge Imana Uwiteka Imana nziza Imana amahoro ndakunezerewe tugiye kumva ijambo ryawe mwami dushoboze kandi nabaryumva ubambike imbaraga mu izina rya Yesu bisabye amen dusome ijambo ry'Uwiteka Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana turasoma ibice byawe 9 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu mutwa magambo ravuga ngo Yesu akiza wavutse ari impumyi akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abigishwa baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha n'uyu cyangwa nababyeyi bi ko yavutse ari impumyi Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi bi ahubwo n'ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we zina ry'Imana habwe icyubahiro jambo ry'Imana yatubwira ngo Kristo Yesu uko arareje n'umusini kwari ntabwo ajya hinduka ntabwo ajya nanirwa aracyakora nubwo amaboko yacu aba magufa kananirwa ariko Uwiteka arashoboye Uwiteka ni umunyembaraga Uwiteka aradukunda kandi ntabwo ajya yitiranya amazi Imana mu ijuru habwe icyubahiro Yesu Kristo rimwe nari kugenda ari kumwe n'abigishwa banyura ku muntu yari impumyi yarababaye yaragerajejwe yahoraga asabiriza ntabwo arafite uwamurengera akeshi y'abantu babonye umuntu utinze mu kibazo bajya batangira kumucira imanza abantu iyo babonye umuntu utinze mu kigeragezo abamwe baravuga ngo ni ukubera ibyaha abandi bakabyita uko bashaka abandi bakavati buriya iwabo byakoze ibyaha none ari mu ngaruka z'ibyaha ariko Yesu Kristo tareba nk'uko abantu bareba haleluya Yesu Kristo ntabwo areba nk'uko abantu bareba arabareba arabitegereza areba uburyo bakomeje kumucira urubanza areba uburyo bakomeje kumuganiraho bakavuga ngo mbese ni gute umuntu waba udafite ibyaha yavuka ari impumyi niba atarakoze icyaha we rero ariko ababyeyi be bakoze icyaha Imana tujye neza Imana turengire ngo batangira kumucira imanza abantu batangira kumugira w'impaka zitandukanye ngo ariko Yesu Kristo abararanganya mu amaso areba ibyo bibwira mu mitima ya akibare bamwe babaratobara baranavuga bati mwigisha turakubaza ikibazo uyu byagenze kuriya n'ukubera icyaha cye cyangwa n'ukubera ibyaha by'iwabo Kristo yarabwiye ati mureke gato mbabwire ati uyu ntacya yageze akora ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yahabwe icyubahiro imirimo y'Imana igaragara ahari nawe waba utinze ku musozi waba utinze mu kigeragezo waba ubona nawe hari ibyanze guhinduka ku buzima bwawe ariko wicikirege
Kristo aragukunda. Wicibwe intege n'abakuvuga kutinze mu kibazo kubera ibya. Oya ntabwo ari ukubera ibya. Imana tugiye neza. Bibiliya tubwira ngo rimwe na rimwe Imana igerageza bukunda abo yemera ibanyuza mu bikomeye bitewe n'icyo ishaka kubakoresha. Imana yagucuye. Kristo aravuga ngo ntabwo ari ukubera ibyaha bye, si no kubera ibyaha by'iwabo, ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana igaragarire muri we. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Reka twongere dusome ijambo ry'Uwiteka Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ibice 11. Turasoma umurongo waho wa 43. Aravuga ngo amaze kuvuga ibyo arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro soka. Imana yagucyubeye. Ndafashijwe cyane kubwira ijambo ry'Uwiteka Imana. Imana n'urukundo, Imana n'umutabazi. Lazaro biritubwira ko ari inshuti ya Yesu Kristo. Bibiliya itubwira ko rimwe na rimwe Yesu Kristo yajyaga ajyayo ngo ariko igihe cyaje kugera ngo arapfa, amaze gupfa rero Kristo umunsi umwe ngo arahagira. Haleluya. Azana n'abigishwa be, bamwe bari bavuga kuvuga ati nta kundi reka tugende dupfane na, kuko abantu bari bazi Yesu Kristo kizindwa, ariko ntibari bazi Yesu Kristo uzura bapfuye. Nyamara ijambo ry'Uwiteka Imana irambwira ngo umwizeye naho yaba yarapfuye azazuka azongera abeho, ngo basogukuruza abariremani mu butayu. Uwo ni Yesu Kristo ivuga ngo ari kurya umutima ntanga, nubwo yaba yarapfuye azazuka. Imana imeze tugiye neza ngo Kristo akimara kwagera abantu bamwe baratanga, batangira kwibaza ibiri bubi, kuko abantu benshi bari bazi Kristo kizindwa, ariko ntibari bazi Kristo uzura. Abantu bazi Kristo ukora ubukwe, bamwe ntibamenye Kristo utanga urubyaro. Abantu bazi Kristo utanga amashuri, ariko ntibamenye Kristo utanga akazi. Abantu bazi Kristo utuma abantu bahinga, ariko ntibazi Kristo utuma beza. Abantu bazi Kristo utanga y'ubukode, ariko ntabwo bazi Kristo utanga inzu. Abantu bazi Kristo mu ruhande rumwe, ariko ndakwingingiye Kristo yongera kwereka urundi ruhande. Kristo yongera kwereka uruhande, hari urundi ruhande atakweretse, reka kwereka urundi ruhande. Abantu bazi Kristo ukiza indwara, ariko ntabwo bari bazi Kristo ubasha kuzura wapfuye. Kristo ngo acyagira avuga mu ijwi rirenga, avuga mbere arasenga aba ngo data Uwiteka Imana, ubusanzwe iteka nzi kujya unyumva, ariko ku bw'aba abantu bangose ongera ubikore, ongera wigaragaze, ongera ubikore. Kristo aravuga ngo Lazaro soka. Yaza kwibeshya gatoya akavuga ngo abasinzire bose nibakanguke. Hari bose bari kukanguka, bari kuzuka, bari benshi, ariko impamvu Yesu Kristo yamagaye Lazaro nuko bari baziranye. Haleluya. Nuko bari baziranye. Ntabwo ajya yitiranya amazina, ntabwo ajya yitiranya amazina, ntabwo azakwitiranya n'undi. Icyo yakubwiye ntabwo azagisoza ku wundi, kuko ntabwo ajya yitiranya amazina. Ageze aho Lazaro yari ashinguye ngo kandi yaranukaga, ntabwo ageze avuga ngo abantu bakanguke. Iyo bivuga ngo bakanguke hari kuzuka benshi, ariko Yesu Kristo yaravuze ngo Lazaro soka, kuko bari baziranye. Hari aho bari barahuriye, hari aho bari baziranye, hari aho bari barahuriye. Imana yagucyubahiye. Hari aho bari barahuriye, hari icyo bari baravuganye, hari icyo yari yaravuganye na Lazaro abantu badahari, hari icyo yavuze, hari icyo yari yaravuze. Imana yagucyubahiye. Nubwo Lazaro yari yapfuye, nubwo yari ashinguye, ariko Kristo nakangwa n'ibinuka, Imana ihebwe icyubahiro. Yesu yageze birahinduka, yageze amateka arahinduka. Nzamwe no kukubwira ngo Imana nyir'ibihe igaruwe n'ijambo yavuganye nawe, igaruwe n'icyo yakubwiye. Ijambo yakubwiye mwihereranye, icyo ritumye ahaguruka. Imana yahabwe icyubahiro. Ntabwo ajya yitiranya amazina, ntabwo azafata icyo yakubwiye ngo akihe undi.
Nago ajye tiranya amazi. Aziburi wese cyavuganye nawe. Nzamanya kukubwira ngo ikimana kugira kizirikana. N'Imana ni ijambo ryayo. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo kandi ahoranye n'Imana. Mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Haleluya. Uwiteka n'agahinduka. Uwiteka n'umunyembaraga. Uwiteka n'umutabazi. N'Imana mu ntambara. N'intwari ku rugamba. Yavuze ijambo arikurikirana. Hakurikirana ijambo. Abantu bazi Kristo mu ruhande rumwe. Ariko ntabwo barabona urundi ruhande rw'Imana. Abantu bazi Kristo mu ruhande rumwe. Ntabwo bazi Kristo indwa amateka. N'Imana indwa amateka. N'Imana ikora. N'Imana indwa amateka. Nzamwane kukubwira. Imana ambwe nkubwire ngo. Izamwe n'ijambo yavuganye nawe. Yagurukijwe n'ijambo yakubwiye. Hagurukijwe n'ijambo yakubwiye. Ryakubwiye uri wenyine. Ryakubwiye wihererayenye. Ryakubwiye mu masengesho uri gusenga. Haleluya. Imana yabwe icyubahiro. Iyo wasenze Imana ukavugana n'Imana, amashuri aba atakwicaza. Hamuryango utakwicaza. Haho inshuti zitakwicaza. Imana Data izakwicaza. Haleluya. Hari amashuri atakwicaza. Hari imiryango itakwicaza. Kandi Imana ijya gutabara. Ntabwo yitwaza. Ntabwo yifashisha amaboko y'amahanga. Ntabwo yifashisha abakomeye. Ahubwo mu bumana bwayo. Ibikora nk'uko abigambiriye. Mu mbaraga zayo. Ibikora nk'uko abivuze. Nk'uko abiteguye. Abantu batakwicaza. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Abantu batakwicaza. Ugasenga Imana. Ugasenga Imana. Uri mu mbaraga z'Uwiteka Imana. Uwiteka ndiwe amateka. Iyo wasenze Imana. Nta kindi bakoze Imana barushanwa. Barushanwa gusenga. Ugasenga uri mu mbaraga z'Uwiteka Imana. Aho utakwicara kubera imiryango. Imana izakwicaza. Binyuze mu masengesho. Wicika intege. Imana yaguha icyubahiro. Njye kukubwira imbaraga z'Uwiteka Imana. Imbaraga z'Uwiteka Imana. Imana ibohora, Imana ndiwe amateka, Imana ikiza indwara, Imana ikiza karande, Imana ikiza umuvumo, Imana itanga urubyaro, Imana ndiwe amateka, Imana yahabwa icyubahiro. Iyo wasenze Imana, ugasenga Imana wizeye, ugasenga Imana ukiranuka, ugasenga Imana udafite ibyaha, wikwigira nabi, wikwicika intege, wikwitotomba, witakaza ibyiringiro, komeza imbaraga zawe, komeza, haleluya, haleluya. Bibiliya ikubwira ngo komeza icyo ufite. Hatagiye kunyaga ikamba ryawe. Imana ngo ishishimwe. Imana ngo ijambo icyubahiro. Imana ikugire neza. Imana ibane nawe. Imana ikwiteho. Imana igukomeze. Imana ikwambike imbaraga. Imana iduha amateka. Wagiye wumva. Kristo utanga urubyaro. Ariko ntabwo wabonye. Kristo uzura. Imana ihabwe icyubahiro. Abantu benshi bazi Kristo. Bazi Kristo uko uvuga. Ariko ntabwo bazi Kristo ukora. Bazi Kristo basenga akavugana nawe. Ariko ntabwo bazi Kristo indwa amateka. Bazi Kristo uvuga ko akoze ubukwe. Ariko ntabwo bazi Kristo indwa amateka. Abantu benshi bazi Kristo utanga ubukode. Ariko ntabwo bazi Kristo usoza amasezerano ngo atange amazu. Njye kukubwira ngo uyu munsi none Imana Yesu Kristo akwereke urundi ruhande rwe. Imana ikwereke uruhande rwayo. Imana ikwereke urundi ruhande. Imana nikwereke urundi ruhande. Kandi ibikoze bajyane. Ibikoze bajyane. Imana yabwe icyubahiro. Imana nikwerekwe urundi ruhande. Imana ikwereke urundi ruhande. Imana ikwereke imbaraga zawe. Imana nikubohore. Imana nikurwanirire. Imana ndiwe amateka. Ndumva ubutabazi bw'Uwiteka Imana. Harimo aje kukujya neza. Harimo aje kugutabara. Harimo aje kugukiza. Ndavugana nawe. Umaze igihe kinini urwaye. Ufite ibibyimba mu nda. Ndavugana nawe. Uri ku musozi w'ikigeragezo. Ndavugana nawe. Weze mu ntambara z'ibigeragezo. Ndavugana nawe. Uri ku musozi w'indwara zidahinduka. Zitava ku buzima bwawe. Njye kukubwira ngo. Yavuganye nawe. Imana. Izamwe n'ijambo akubwiye. Imana ntumye. Ngo nze nkubwire ngo izamwe ihagurukijwe n'ijambo yakubwiye. Izamwe n'ijambo yakubwiye. Hagurukijwe n'icyavuganye nawe. Uwiteka arabikoze. Ndabona Imana irwanya amateka. Yesu ahinduye amateka. Ndabona Imana ikubohora. Ndabona Imana ikurwanirira. Imana igere mu kazi kawe. Imana igere mu byawe. Uwiteka akwereke. Imana ikujye neza. Haleluya.
wasenze ugira ngo Imana igiye ikora mu kazi ugira ngo iragihindura utacyobona ntiyagihinduye ariko Imana yakivuzeho wasenze ufite ikibazo ugira ngo cyakemutse ubona akakanya n'igikemutse ariko Imana yakivuzeho nzamwana kukubwira ngo imosano Imana yakunyunye ngo izanwe n'ijambo yakuvuganye nawe iki Imana yakubwiye jambo Imana yavuganye nawe ritumye Imana haguruka izamwe no guhindura amateka witeka kwagura imbago witeka ndo amateka witeka kugote witeka kwambika imbaraga ngwesheje umugisha witeka kwiteho witeka kurwanirire witeka kuneshereze wongera ubona Imana bundi bushya Imana ikwereke mu rundi ruhande rwa Imana ikwereke indwa mateka Imana ikwereke kurwanirire kwatura umugisha w'Imana guhindurwa amateka kwagurirwa imbago witeka ko umugisha witeka gwamoro witeka kujya neza bisabye mu izina ry'Imana Data witeka kujya neza witeka Imana amahoro imajya neza imakiranuka imajya neza Imana ikiza Imana ubutware Imana imbaraga Imana y'urukundo imajya nduka imakiza indwara Imana igira neza Imana idura amateka abantu bagahindura amagambo uyu Musa none nugaragare wigaragaze kuko uri Imana nyamana uri Imana igira neza Imana ihindura amateka bisabye mu izina rya Yesu Kristo amen.